Ibihe byiza mwese mukomeje gukurikirana Dizenote. Uru ni urubuga rubanyurizaho amasomo y'umuziki, inama ndetse n'ibindi byose byerekeranye n'umuziki. Turanga kugira ngo twigishanye, duhugurane, mbafashe ku bigendanye n'umuziki. Ndahanga kugira ngo mbafashe ku bigendanye no kwiga kuririmba cyane cyane. Yes, twari tumaze igihe tutaboneramo amasomo y'umuziki, ariko uyu munsi twongeye twagarutse nanone kugira ngo twigire hamwe ibigendanye no kuririmba cyane cyane, kuko ari byo mwagiye mudusaba benshi. Nihuse tugiye kurebera hamwe uburyo bwo kuzamura ijwi ryawe cyangwa se icyo twita sing high notes. N'ubundi nigeze kubivuga, hari uburyo ushobora kuzamura ijwi ryawe mu bigendanye no kuririmba, ariko ijwi utaryangije cyangwa se hatajemo icyo twita vocal strain cyangwa se amakaraza cyangwa utuntu tuvunagurika mu ijwi. Hari abantu benshi bakunda kuririmba ariko ugasanga mu by'ukuri ari kuririmbira hejuru nk'uko abahanzi basanzwe babikora, cyangwa se abaririmbyi cyangwa n'abandi baririmba, cyangwa n'undi ugerageje kuririmba ariko akumva hari ahantu atari kubasha kugera, cyangwa se akumva ijwi rye hari uburyo ryifunza ahantu adashaka, atabasha kuba yagera neza. Uyu munsi rero niryo somo nakuzaniye kugira ngo ribe ryagufasha nawe ube wabasha kuba wabikora. Yes, ni ukuvuga ngo uburyo bwo kuzamura ijwi ryawe ibigendanye no kuririmba, hari uburyo bwinshi dushobora kurebaho. Ubundi ugomba kubanza kumenya ijwi ryo hejuru ni iki. Ijwi ryo hejuru ni ukuvuga ngo ni ijwi usanga muri octave yo hejuru, cyangwa se mu majwi avugira hejuru. Akenshi ayo majwi akunda kuboneka ku bakobwa n'abagore, ariko no ku bagabo bishobora kuba yaboneka bitewe n'ibice bakoresheje cyangwa se ibyiciro bakoresheje mu bigendanye no kuririmba. Rero umuntu uwo ari we wese birashoboka yuko ashobora kuba yaharirimbira. Kugira ngo ijwi ribashe kuba ryahagera, ikintu cya mbere, ijwi ryawe ugomba kubanza kurifungura. Imyitozo ugomba gukora kugira ngo ube ijwi warifungura ribe ryabasha kuba ryagera aho hejuru. Iyo myitozo uyikora gute, cyangwa se uyikora uvahe? Uyikora uva mu gice twita chest register ujya muri head register. Ni ukuvuga ngo uva mu gatuza ujya mu majwi yo mu mutwe. Amajwi yo mu mutwe uvuye mu yahehe, uvuye mu yo mu gatuza, kugira ngo ubashe kugerageza kuba waririmbira hejuru. Niba utabasha kugerageza kuba watandukanya chest voices cyangwa se amajwi yo mu gatuza n'amajwi yo mu mutwe, icyo nacyo ni ikibazo ubwacyo. Ugomba kubanza kumenya kubitandukanya mbere y'uko ukomeza. Hari amavideo menshi nagiye nshyiraho abisobanura, abyerekana, yerekana chest voice, akerekana head voice, akerekana n'andi moko y'amajwi. Ushobora kujya mu mavideo yabanje hasi kugira ngo ubashe kuba wayareba. Yes, ni ukuvuga ngo ikindi ukagenda uzamuka buhoro buhoro. Hari imyitozo myinshi ushobora kuba wakora, ukahita uva hasi ukahita ujya hejuru, ikahita igufasha kuba waririmbira hejuru. Ariko mu by'ukuri ibyiza ugenda gake gake, ushobora kuzamuka buhoro buhoro uhereye hasi mu ijuru yo mu gatuza ugenda uzamuka. Uyu munsi ntabwo ndi bubikore kuko hari amavideo nagiye nshyiraho mbere, ahubwo uraza kujya mu mavideo yabanje ugenda ureba. Mu mavideo nagiye nigisha uburyo bakora chest register, head register, ibintu nk'ibyo.
Yes, nyuma y'igihe runaka uko uzagenda ubikora ugenda usubiramo, ugenda ukora iyo myitozo gake gake, ariko wahereye hasi cyangwa se wahereye ijwi ryo mu gatuza. Niba ijwi ryo mu gatuza utararyumva urareba muri video zabanje, hanyuma n'ijwi ryo mu mutwe noneho uryumve, ubashe kuyatandukanya, nurangiza uyige, nurangiza ugenda ukora imyitozo uhereye ijwi ryo mu gatuza ugenda uzamuka gake gake. Yes, nuko rero ushobora kuba wagerageza kuba waririmba. Ubutaha tuzagerageza gukora imyitozo no kubikora kugira ngo mubashe kubyumva. Ukomeze kugira ibihe byiza. Wifuza kuba waba mu banyeshuri bandize notes, ushobora kunyandikira kuri nomero uri kubona amango muri description, nkaba nshobora kuba nadusobanurira. Ukomeze kugira ibihe